Abantu mwakoze mining bita dogs, ubu kuri ubu hagezweho icyo bita connect wallet, ngiye kubereka uko duconnectinga wallet. Turakonekitinga na wallet bita Tonkeeper. Mbibutse ko Tonkeeper twarayifashe tuyishyira hano muri telefone yacu, ngira ngo Tonkeeper urayibona hano. Iyi Tonkeeper rero impamvu icyiza cyayo aho gukoresha wallet ya Telegram tugakoresha Tonkeeper, iyi ngiyi mu gihe Telegram yawe bayibaninze, iyi ngiyi ituma coin zawe uzibona, ntabwo ubura coin zawe. Ariko iyo ukoresheje ya yindi yo muri Telegram bakabaninga, hari igihe nyine ujya mu bigurupe bitandukanye bakaba barakubaninze, bihita bituma utakaza coin zose. Ariko iyo wakonekitinze n'iyi Tonkeeper ntabwo ushobora kubura coin zawe zari ziriho. Ngiye kubereka rero ukuntu tugiye kuyishyiraho dog. Abantu bamayininze yitwa dogs, ubu hariho connect wallet. Ubwo n'ubundi turajya muri Telegram tujye gushaka iyo bita dogs, dushake dog, twayibonye. Dogs ikimara kuboneka dukanda kuri open nk'uko n'ubundi bisanzwe. Urabona nk'ubu ngubu nyigezemo hano, rero hari kuvuga ngo connect wallet, niho ukanda hano kuri connect wallet. Ukimara gukanda kuri connect wallet bazaguha wallets zitandukanye, hari iyo muri Telegram nk'uko twabivuze, hari Tonkeeper, hari my TonyWall, hari n'izi ngizi TonyHelp. Ubwo wakoresha iyo ubona ushaka, ariko njyewe nyine ndakoresha iyi ngiyi ya mbere bita Tonkeeper. Ubwo rero ndahita nkanda kuri Tonkeeper, nakanze kuri Tonkeeper. Nyuma yo gukanda kuri Tonkeeper ndahita nza hano kuri connect wallet, nkandeho. Ubwo ndahita nshyiramo fingerprint kugira ngo nyifungure, niyo mba narasetinze. Ngira ngo urabona ko bihise biba, ubwo byabaye. Ikizakubwira ko byabaye bihita byikora rwose ntibitinda, dore uhita uyibonamo yagezemo iyo ngiyo address yayo. So mubikore rero kugira ngo namwe mutazabura aya mafaranga, kandi nawe ushaka kuyikora wanyandikira kuri 0788457362 nkayiguha nawe ukayimayininga. Icyiza cyayo rero ntabwo wirirwa umayininga umunsi ku munsi, oya, ni rimwe gusa. Wimayininga inshuro imwe once bikaba birabaye. So subscribe rero, like, share, comment, ubundi tujye dukomeza kubana.